Agent mu mujyi wa Kigali. Abakomisiyoneri b'abakinnyi. Umu agent wa mobile money. Umu agent Jesus Christ. wa mobile money. Ubu umaze kwiba kwizigira. Umu agent. Bakwibye se? Banga amadosiye. Mwakomeza. Umu agent, Rayon igira umugisha wo igira abafana benshi bakora mu nzego zitandukanye. Umwe mu bantu bazwi mu mupira yafashe amafaranga abizi ko abakinnyi ba Rayon bamaze amezi 2 badahembwa. Abiri? Abiri y'ibirarane. Aragenda ayasigira umu agent kuri telefone ye y'umu agent, aramubwira ngo: "Aya urayohereza kuri uyu muntu we." Nk'umu agent yazanye n'andi cash, aramubwira ngo: "Aya urayaha umuntu kanaka, araza Ubuze kuyafata kuyatora. hano." Mu gifurumba. Ibyumvikana, uwo muntu n'uwo mu agent, uwo muntu yazanye amafaranga n'uwo mu agent. Ko ntabwo umuntu mutaziranye amusigira cash. Yeah? Ariko undi ni umureyo, umu agent. Umu agent. Yego. Ikintu yakoze, yafashe bya bizibiti by'abakinnyi bahawe amafaranga bane. Yavuga amazina. Yafataga amafaranga akayayohereza kuri buri wese. Bane. Ubwo ntabwo usigira amafaranga ukohereza kwa Rigani, kwa Lorenzo. Yego, harimo n'umwe uri buze kuyafata cash. Uwagomba gufata menshi ari gufata 250,000 by'amanyarwanda. Bari abakinnyi bane. Bane. Mbega dosiye iryoshye! Uwagomba gufata menshi agomba guhabwa 250,000 ku mpamvu z'umutekano wabo, kuko abarewe ndabizi, ubu mwajya gutera amazu yabo amabuye, ntabwo mbabwira kandi ndabazi.